kubikirana bavuga ko ari umukino kugendekeye gutyo ni umukino wari ukomeye nk'uko mwabibonye namwe Gorilla ni ikipe nziza ni ikipe zifite abakinnyi beza kandi nabo aho bari barindira ngo bifuza gutsinda kandi koko babigaragaje inyota yari nyinshi umukino wari mwiza ku mpande zombi bagerageje uburyo bwabo bagiye guha akazi natwe tubagayaraho natwe twagejeje mukayo gutsinda wenda ko bwabo bwinshi ariko ntabwo twashoboye kubutsinda so icyo navuga kwishima turashimira imana of course turashimira abakinnyi iyo bitanze kuko ni gake cyane ekipi ishobora gutsinda match eshanu zikurikiranye icyo gihe buriya Byusel wese mugiye guhura nawe abagira ngo ahagarike wenda iyo rani yawe ufite ntabwo rero ko twari tubizi ko bitari butworohere ariko ya finama birangiye match tuyitsinze ntabwo rero ko kuri twebwe ni ibyishimo coach muratsinze yego ariko bisa nk'aho hari impinduka nyinshi bakoze ku bakinnyi bamwe na bamwe byatewe n'iki kugira ngo bahindure batanze iki mu byo bategerejeho no dufite ekipe nziza dufite efektif nini byose byo bisaba ko ugerageza kubyanagiza n'umutoza ukagerageza gukora amarotasiyo ariko birumvikana udahinduye ekipe yose 90% uhinduramo bace cyane bashoboka hanyuma na bariya bari bamaze iminsi bakina bakagenda bashobora kurekiperamo gatoya ngira ngo rero ni iyo kwestiyo yonyine ngira ngo Derrick yari ahari utanga ariko yitwaye neza Pasi yari amaze imikino myinshi akina Zidane yaravunitse urumva ko Lisbon yari fresh kandi ni ekipe yavuyemo ngira ngo twumvaga ko yari budufashe cyane kandi kuko yadufashije ngira ngo rero nta kindi kibazo no kugira ngo abakinnyi bose tugerageze tubaha amahirwe ariko tutahinduye cyane nanone Coach mu gihe hagiye kubaho ikiruhuko cy'ikipe y'igihugu ndetse ikipe ya polisi ntekereza ko ari no mu makipe azanatanga abakinnyi benshi yaba mu ikipe y'igihugu Rwanda ndetse no mu banyamahanga ku ruhande rwawe ni ikiruhuko ugiye kwibanda ku ki cyane kuba zasigara ntabwo tugomba guhagarara ntabwo turi buhagarare kuko iyi international break kugira igihe cyayo igomba kurangirira yego n'abakinnyi akaruhuko baraza kukabyaza umusaruro kuko urumva bakoraga cyane weekend rimwe na rimwe hagati mu cyumweru ngira ngo rero turaza gukora plan nyayo tubaha iminsi mike yo kuruhuka ariko nanone turateganya gukomeza gukora no gukora imyitozo ko dushaka n'imikino yagishe tubirumvikana mpuzamahanga cyangwa se iri local kugira ngo n'abatarabonye amahirwe yo kugaragara mu mikino ya shampiyona dusoje nabo tutangize tube integre tubebe levo yabo ukuntu ihagaze kuko biragoye ko mwishangana abakinnyi bose babakinisha uko ubyifuza ariko ubonye umwanya munini w'imikino ya gishuti nta mahirwe menshi cyane ubonye kugira ngo bose ubahe amahirwe kandi bose bakwiyereke Coach ndagira ngo ari komantere kuri kiriya gikombe kiriya gitego cya Yemeni na forme arimo muri ino minsi ni iki wamufashije nka coach kugira ngo agere kuri iriya forme ni byiza nta gitego cyiza igitego gikoze kinyuranyo uburyo ateye umupira birumvikana utareba mu izamu ngira ngo ni igitego gitaboneka cyane iyo kije rero kiba gisa spectacular ntabwo rero ko igitego cyiza ubwacyo geste ni nziza ariko nanone travail abagenzi be nayo ari nziza hanyuma nanone ubwiza bwacyo ni ko buduhaye nanone amanota atatu no gukomeza kugira imbere ku rutonde rwa shampiyona nta kindi mugenzi yahindutseho birumvikana ni umukinnyi mushya muri ekipe hari ibyo bagomba kwiyadaptamo wenda ntabwo yari ameze neza kuko na sezo ishize yayirangije afite naho ufite imvune ariko turagera tumwintegra buhoro arimo arabizamo neza turamufasha ariko nawe aradufasha ntabwo afashe umukinnyi mbikuri nawe atifasha kugira ngo arakora cyane afite inyota arabigaragaza kugira ngo rero iyo umukinnyi nkongwa abikwereka ko abikeneye kandi afite ubushobozi usanga umuziho umuha amahirwe kandi anamushimira kuri diferanse akoze kuri uno munsi hanyuma koca ku itariki 10/5 atangira urugendo cyangwa se atangije ufite igikombe cy'isi cya 2026 bigendanye n'itsinda u Rwanda rurimo u Rwanda nk'umutekinisiye uraduhaye ayahe mahirwe cyangwa se
gitegure gute unabye commenter nka umutoza mushye kipe y'igihugu ni nkihe nama abarabizi ko ntabikora rwose inama wamugira ara abaya na nimwe cyane inama na mugira nyina nuko no kugira tumwifuzaho nk'abanyarwanda ubunanje ndumufana nk'abandi so inama zo ndumva nta we ndari beshi cyane bazazimugira kandi banaturusha nubwo burambe so ngira ngo namwifuriza amahirwe masa itsinda rirakomeye ariko nanone ushaka kuba mwiza urabyumva nawe ugomba gutsinda beza ntabwo rero ko ni itsinda riza rikomeye ubwabyo iyo ya amaekipe arimo ngira ngo rene ni igihe cyiza cy'abakinnyi bacu kwerekana urwego rwabo birumvikana byose yabishoboka buriya mu mupira nta gihugu gihamba.